Turi ku munsi wo kuwa mbere ku itariki ya 30 kwezi kwa munani mwaka wa na uracyari wa wundi ni 2021 nkuko bisanzwe nyine ni showbiz trends. Oui. Meze gute? Meze neza. Aramutse fresh. Ndashima Yesu. Ase. Gika nkubaze. Ndashima Imana inshuti n'abavandimwe babyeyi banjye. N'abandi bantu bake. Eh. Turizera ariko namwe aho muherereye ibintu bimeze neza cyane kuri uyu munsi wo kwa mbere icyumweru nyine kiba gitangiye natwe nyine tugitangiye gutya tumeze neza na swag swag gake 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 bundi iyo ari kwa gatanu nyine niho tuza tuvuga hey, it's a Friday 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 ariko uyu munsi it's a Monday. Turizera ko weekend yawe yakugendekeye neza tukwifuriza no gukomeza kugira intangiriro z'icyumweru nziza bikazakomeza icyumweru cyose tukazagisoza tuvuga ngo ushimwe Imana nyine akoze ibikomeye muri iki cyumweru yakwiriye indirimbo sha dukunda kuririmba ngo nyine mu mpera z'umwaka rezi uragushima Imana nziza ibitangaza wayibukaga muri iki gihe Imana yari ikora ibitangaza buri munsi ariko tubyibuka ku mpera y'umwaka ubu ngubu wasanga Imana nayo ibibinze ko ku mwaka igomba kuba yicaye iri kumva amashimi kandi dukagakwiye kuba dushima buri munsi ubundi sikigeze kubivuga hano muri kote uko ubyutse ugasanga biri gukora ugahumeka bigakunda ukavuga bigakunda ugomba guhita ushima Imana. Yeah, man, it's a blessing. Ni umugisha wo kuba uramutse kuko kandi uramutse neza. Nijoro numvaga ijwi riri kugenda. Nabaye iki? Nta kintu mvuze, nari maze guseka. Numva riragenda avuga nti karabaye. Man, ahubwo. Kizagenda bitejo ni ntabasha kuvuga ariko nabyutse ntaravuga nsengera umutima ndavuga mana umfashe sinari naravuga mbe mvuga mita numva birakuza mbwa ahubwo hari ubushyuhe ubushyuhe usko ninjoro hari gushyuha cyane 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 ninjoro hari gushyuha bimwe biteye ubwoba ako n'ubu ngubu ubu ngubu harashyushye ndabona ngo harashyushye ariko hanze mbonye ikirere kimeze ukuntu bisa nkaho wagira ngo imvura irashaka kugwa ariko ntigwa nk'ibyo ngibyo ibintu bisa nk'ibyo ngibyo yego abadukurikiye muri hanze y'igihugu cyacu mu ntara ya gatandatu mwese turabasuhuje abantu bari i Maputo muri Mozambique abantu bari bari Zambia abantu bari Harare abantu bari i Burundi abashuti bacu muri i Burundi abantu bari muri Congo abantu bari UG abantu bari Kenya abantu bari hirya no hino hatandukanye yes mwese turabakunda cyane turabazirikana tubahaye ikaze muri showbiz trend era abantu bari muri German yeah how friend they yeah German ajya mbwira ko ajya areba showbiz friends kuri website okay yes nkuko wari ubivuze nyine ushobora kudukurikira unyuze kuri website yacu ariyo y3@btnrwanda.com ubundi amakuru yose ukaba uyagezeho kuri iyo website niho ushobora no kumvira radio yacu ariyo BTN Radio ugifungura website witubona iruhande rw'iburyo hari ikirango kikwereka BTN Radio radio iyo kanzeho ariko indirimbo hari indirimbo ni wa mutipe yitwa ngo cana radio uranyumva abahe nta muntu mudufashe nta muntu waturusha kumenya amakuru y'abantu nyine bagiye bakora indirimbo nziza gatsa uko ameze ubungubu ameze ate niba muturanye wowe ameze ate cyangwa naganze niba nawe dukurikiye watubwiye amakuru yawe ako ya ndirimbo narayikundaga wa kari keza wumvaga ari n'umuhanga nyine wumvaga azanye akantu gatandukanye kumva n'akantu ka fresh ariko cana radio kumva intashyo yes ari muri geze gutu eh ari muri geze gutu cana radio waraho ariko naraho okay hanyuma reka dutangirane na court of the day cyane ko turi ku munsi wo kuwa mbere dufite amakuru menshi ndizera n'abantu bose mwagereye igihe muri koheza ubutumwa bugufi natangiye kububona dore ko natwe twatangiriye igihe
igihe mbere wo munota umwe twari twatangiye kuvugana n'indi kubireba ubu ngo ni saa 5 n'umunota umwe no kuvuga ngo tugiye kubana ubutumwa bwose mutwohereza turabusoma nari mu yobozi rimushaka mwandika ikinyarwanda itsoma ni kuwa mbere kandi k'icyongereza ni kuwa mbere twivugira ikinyarwanda kwa mbere ari umunsi ngo kuba smart ah no kuba smart okay smartness uvuye muri weekend ubwo se ururimi rugaragaza umuntu ko ari smart n'uruwe ururimi Orozongo ja abantu bose basigaye babona umuntu uvuga icyongereza bakagira ngo ni bwo busirimu aya ntaga ari bwo busirimu for sure nyine niko tubifata yego wakumva umuntu ngo year and it's okay sha mwavugana hari umuntu ngiyewe nzi reka ndeke kumuvuga ariko yagiye guhaha wallahi ntaga ajya avuga ikinyarwanda ahita yigira umuzungu ajya muri supermarket ntabwo ajya avuga ikinyarwanda none ari arabazi ko nyine ngo ari umunyamahanga ati reka wamuhaye hano hano ukabura umunyamahanga kadisuriza abantu bose bari i Nyagatare abantu mwese muri mu karere ka Nyagatare by'umwihariko abantu bari mu gace kahitwa Karangazi kadisuriza n'umuntu witwa Safari Safari muri weekend yaratwitse Safari bayi safari. Turacyakomeje gusafari. Nabonye nabonaga abantu bari kwibaza ngo iriya stati ahano ngo stati. Ya safari ahantu izajya. Batahumvika ariko aba tips. Twitter ni kindi kintu. Kuze abantu. Ya guhita ngabonye ikintu bisigara ibintu bizutamenye uburyo bibigeze. Ntabwo wabiteguye. Kandi hari abantu bihirinze bamaze nk'imyaka 10 bashaka guhitinga ariko byaranze. No no umuntu nka Safari akaza kikorera akantu hariya kubita dasumunigo. Ngibintu bwo mucera ariko batangiye no kumwoherereza. Mene hari abantu benshi. No no hari abantu benshi bari kumva Safari Safari ntibamenye ibyari. Nabonye muri weekend nka calls nk'eshatu z'abantu bari kwimaza ati Safari yakoze ni muntu kibundi Safari byagenze gute Safari nyuba hana abantu bakoresheje ubufira Safari nyuba mukanya nawe turaje tubereke Safari hanyuma nkuko bisanzwe dora kuri Cut of the Day nyuma ya Cut of the Day twita tujya kutu video twa trendinze ku mbuga nkoranyambaga utu video tutuvaho tite dusoma ubutumwa bwa chap chap abakunzi bacu nyine mutwereka ko tuba twatangiranye ikiganiro Imwe byereshatu zirindwi zose zirahari. Eh nyuma yaho nibwo tita tuza tubagezaho amakuru tuba twabateguriye. Tudatinze reka tita tugenda kuri Cut of the Day. Cut of the Day y'uyu munsi twatoranyije iravuga iti mu cyongereza push yourself because no one else is going to do it for you. Push yourself because no one else is going to do it for you. Genekereje mu Kinyarwanda ni nko kuvuga ngo ihatire ubwawe gukora ikintu cyangwa kugera ku kintu runaka byihatire kubera ko nta wundi muntu uzava handi ngaza bigukorera abandi push abantu bazi nyine uruzungu cyangwa se icyongereza ba push bikoreshwa nko gushyiramo imbaraga mu kintu yego Hari yavuga ngo push it nyine ugerageze ukomeze cyangwa se push something eh rero ubwawe nta wundi muntu utegerezwa kuba ari inyuma yawe kugira ngo agusunike ku ntombero za wowe ihangane ushiremo imbaraga zose zive muri wowe ubundi ubyikorere kuko nta wundi muntu numwe Uzabigukorera. Iki ngiki ni nkivuga kenshi nyine hari igihe dutekereza tugasanga ngo umuntu afite inshuti, umuntu afite umuryango. Kumva ko iby'umuryango wagezeho, umuryango wawe wagezeho, ibyo ngibyo rwose ukagenduka niyicarira njyewe kuba barakoze biriya cyangwa se kubera tuvuge ku rugero rw'amafaranga, famiye yanjye ifite amafaranga, mfite inshuti, tuziranye zifite amafaranga. Ariko dear friends batanabikoze wabaho kandi ukabaho safaring umugani rero ubwawe ni wowe wifiteho inshingano ijana ku ijana zo kubyikorera abo bandi bazaze yes ni byiza ko baza kandi nyine nibyo umuntu wese yaba yifuza ko bafatanya ariko bituruke muri wowe yego aba ari wowe ubu wa mbere mu kwihatira kugera ku ntego zawe kugera ku ntumbero zawe ni wowe wa mbere ukwiye kubishyiramo imbaraga
kuko nta wundi muntu uzava handi ngaze abigukorere. Sinutabyikorera rero urumva nakazuka. Niko biba bimeze niyo court of the day uyu munsi hanyuma Jacobire katse tunashakira na court of the day zo mu Kinyarwanda. Yego. Kuko hari amagambo mu Kinyarwanda nayo abashobora kugufasha umuntu abashobora kugusubizamo ibyiringiro. Hallelujah. Eh kandi ari mu Kinyarwanda. Ushobora gusenga. Ejo cyane raprinze nsanga. Nibutse kuri mu bantu ejo bapostinze amagambo y'Imana kandi baya postinga ku cyumweru. Eh naraplan. Ariko ibyo ngivyo nago byakuraho. Iya nago aribyo bikuraho gusenga ariko naraplaninze nsanga imyanya yashize. Subize ko ngubu hasenga 30% gusa. Rero naraplaninze eba nsanga nyine. Yuzi. Ariko n'ubu tabwo nzaplaninga kwa gatanu. Wabitekereje kwa gatanu oya. Ahubwo ikibazo hari giye batinda gushyiraho umurongo kubera ko baba nabo baba rumva ntago bashyiraho umurongo kuwa gatanu kandi kuwa gatatu haba guharandi materaniro wenda bagomba kuba noneho bakawurekura wenda kuwa gatandatu nimugoro e bantu gwete usanga abantu bose ba applyinze usanga bibaye ikibazo hagati mubare uzuye hanyuma reka turebe video ya trendinze video za trendinze ntago ari imwe hanyuma weekend yali late hanyuma urebe muri zo video harimo ni inkuru nubundi ushobora gusaga no kuri website ya BTN TV yego akadomo com ya naguri urongorize umva mureke azibonye izo ni video za trendinze eh ari ari makano gameze nka kanimba video ya mbere wabonye safari ndizera ko abantu mudukurikiye abantu mwatubazaga ngo safari ni muntu ki cyangwa ngo safari nyubaha byaturutse he ni hariye eh safari mwamubonye yakubise umudasumu ni gari ya dasavuze induru gitifaza gutabara avuga ati nyubaha safari ndize safari wirwana nyubaha basi kuko ndi gitifu ndi hano nyubaha mu maso yanjye safari nyubaha
Abagabo ni safari byaturutse safari komeje guce ibintu safari nyuba safari nyuba ni ara byaturutse hanyuma kandi ka kabiri mwabibonye bira bintu biratangaje nubukwe bwapfuye kubera ko umugabo yataye umugore we wa mbere bari bafitanye abana batanu aza gukora ubukwe n'undi mukobwa uwo mugore rero nawe abimenya bari mu rusengero ahita aza rwose aravuga ati nange bu Okay, kabisa nako abicika. Wonye naba. Yewe nabonye. Sha Ivan, umuntu ni mugari. Eh, umuntu ni mugari. Wallah. Eh, wonye nabantu umugore yashaka. Afite abana batanu. Yego. Ateresa umukobwa, aragiye arakoye bakoze byose. Kugeza bageze mu bukwe. Murusengera ibi byarabaye rwose ku munsi wo ku numunsi we numiwe nge iriya nkuru yambabaje mu karere ka Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali niho biriya byabereye hanyuma kandi ka video ka gatatu mwabonye ni gisupusupu gisupusupu yagarutse nyuma yuko afunguwe Evan ubundi nari gukora gospel Ndirimbo ari gukora ni indirimbo ya gospel katwitege mu minsi iri imbere ubwo izaba isotse hanyuma ubutumwe bwa chapchap ubutumwe bwa chapchap ati hey Ivan Jacobine ni Derek Kicukiro tubahaye ikaze muri shop is friends you want to come now tuguhaye ikaze ubundi butumwe bwaje mbere ati karibu bastar oh what Ndabemera cyane Jacobine. Oh, thank you so much. Narimba kumbuye ni Augustine Gikondo. Oh. Ti hey Jacobine bimeze bite? Ni fresh, basi murasa neza. Iva uburi gusa noneho nk'umusore w'i Rwanda. Eh. Yasaga nuwe. Ndabakurikiye ni Frank Rita Gahembe Bugesera abantu mwese muri mu Bugesera shout out to you Burasirazuba we are the morning Jacob baby okay asukuru kubivuga nabi Sinzi impamvu ndi kumva bisanditse ati an Eva turabasabye mutubwire amakuru ya Medi mutubwire na views my voro igejeje murakoze Medi after legacy mu Rwanda thanks Jaco ndagukunda I love you too mavo imaze kugira miliyoni eshanu hanyuma Medi gihari nyine nuko dutegereje indi ndirimbo ya kabiri indi kurikira mavo Ati ati mumeze gute ndashaka ubutumwa ndabishimiye urakoze yaryanze ngo yari Johal arashaka kumenya ibyiza biturutse kuri mwebwe tumeze neza njye bimeze neza yaba mu mutima no mu mubiri nta ndwara nimwe mfite ibintu ni tete uva ninjeje umeze fresh kabisa fit okay ati ni Shema Johnston Iremera ndabakunda cyane abantu bari Iremera eh bwana utumwa kanyuma ati hello Jacobine Niketi ndabakunda cyane suhuriza Eva ndamwemera cyane ari cyane Kate ati musubize mako ka video ka safari ushaka gusafaringa bro hanyuma ubutumwa bwa nyuma kuri kuri WhatsApp ati hi Jacobine and Eva we love you so much we love you too love guys you too. much yeah. much wow ati mwaramutse neza yo murasa neza yo ndabakunda akitso ndarine kimisagara aline kimisagara thank you so much we love you too guys hanyuma dukomeze ku makuru iva turaza gusoma ubutumwa bugufi dore ko ndi kubona iminota turi kugenda tuyitwaramo neza ubutumwa bugufi bundi turaza kubusoma nyuma mukomeze mutwoherereze hanyuma amakuru reka tuyahere ku munsi wo kuwa gatandatu wabaye igikweje kandi kina music ikomeje guhindura ibyiciro Sero muri kina music bashizemo hasigaye nenga baracyari muto cyari muto
cyari muto ariko baya posting ati you guys ntago muri kubona ko umushana numbere yego ku munsi wo ku wa gatandatu nibwo Igor Mabano umwe mu bahanzi babarizwa muri Kina Music yagize cya asezerana yasezeranye ku wa gatanu wa gatandatu ahubwo nibwo yasabye anakwa umukunzi we ahangana ni ku wa gatanu kwa gatanu nibwo bari basezeranye mu mategeko hari aho ni ibanga rikomeye cyane kabisa none bukeye bwaho kwa gatandatu nibwo bagiye gusaba no gukwa mu birori byabereye Kimironko ona meze fresh Kongs Igor Mabano byari ibintu ngewe ntago nari mbyiteze ntababeshye kubera ko ubwa mbere twize kubona inkuru yego twabonye twabivuze aboneka inkuru y'ukuntu rwose mu minsi mike yenda gushira umwana mu magwa atirekareka ntago ati ubwo bibaye ari byo uri kumva nabihishira iki waranamuhamagara ibintu byiza man bro ibyo bintu si za ibintu si ubwo nyina nibyo mwihimbiye nta nje nta gitekerezo mfite rwose kumbi eva ni ibintu birarimbanje iteguro do iri hafi aha na invitation bereza zarakozwe kera nta cyumweru cyaci cyaciyemo noneho mbona yashyize hanze indirimbo mugihe ugiye ku ndirimbo umunsi yashyize hanze indirimbo nta kosa hari ku wa gatatu ku wa gatatu niho yagiye hanze narayumvise ku wa gatatu ku wa gatanu ahita asezera ubwo tuba tugiye mu by'indirimbo ku wa gatandatu pa gusaba no gukwa iyo caption zari nta kosa kumureba ni kwasa niyo yaba nta makeup aho uyu mukobwa ni mwiza disi umukobwa ni umumetisi afite se w'umubirigi naho mama we akaba ari umunyarwandakazi ni umwe mu bantu bakomeye muri kampani imwe gutya tutari buvuge ari mu b'imbere ngari ngo ko rero muri Kina Music kigaragara cyo ibanga Igor Mabano cyitwa ibanga ryabo bari komeraho cyane ikintu kitwa makuru kabisa yabo ariko hari aho mbikunda sometimes ntabwo ibintu ibyo kugira ibanga ari iby'abantu bose ariko namwe nimutazigana ntabwo ari iby'abantu bose ntabwo bigira abantu bose ariko na cyane ko amakuru dufite uyu mukobwa ntabwo yifuzaga ko bijya mu itangazamakuru yasabye Igor ko iby'urukundo rwabo byaba private bakundana banamaze n'igihe kinini buriya bakundana ariko ku buryo nta handi utanabitekereza kabisa bagerageje ibishoboka byose babirinda itangazamakuru muri uyu muhango rero wo gusaba no gukwa ya Igor Mabano yari aherekejwe n'abastari benshi batandukanye Clemari abaye pare nk'uko mubibona nyine ariko apare kangarago hararimo hararimo ba andi bumuntu abantu bari bamwambariye ingabo ba Janvier Kayitana umutipe wari warabuze muri gospel nibwo nongeye kumubona Janvier Kayitana waririmbye harya Jehova Shalom naramubuze nongeye kumubona muri ubu bukwe bwa Igor Mabano ngayo nguko rero biteganyijwe ko gusezerana imbere y'Imana bizaba ku wa gatandatu w'icyumweru turimo nibwo bazasezerana imbere y'Imana ariko ubu nyine imbere y'amategeko imbere y'umuryango n'umugore n'umugore Imana nitara batarajya mu rusengero ariko hari abiba bigeze bwo Imana si babihaye umugisha bitewe n'imyemerere ubwo byaterwa n'imyemerere oya nyine ntabwo tuvuga ko barekeraho kujya mu rusengero ariko hari abigeze bagiye bakubana n'ababyeyi ni igihugu babihaye umugisha ndetse bagiye bigoreka ibintu umva nyine nende ndikubaza bagiye bagahita bibanira hari ikosa babakoze baba rikoze kubera ko babyemeye ubundi ikosa se ni iki ni ibintu byose wishyiriyeho bikubera inzitizi
ariko yumva nta kintu cyukutangira se cyari nabatajya no muri iyo mirenge nibishye kandi n'Imana ikanabaha n'umugisha ariko ibintu wabishyizeho uko avuga ngo ngewe ngomba kuzagira iki ngiki iyo utagikoze riba ari ikosa wakoze kuko ubundi limits ari izo twishyirira ubwacu katubifurize rero kuzagira katubifurize kuzagira urugo ruhire igoro mabano niwe mukunzi we kugira ngo ubone amakuru yaba abantu kugira ngo ubone amakuru yawe uyu mukobwa kugira ngo umenye izina rye nyata byakuvuna byakuvuna kabisa bagire urugo ruhire harya sigaye nde nana baracyahari ndese mu byamamare nyine usigaye gukora igiko si byinshi se ego ko ni benshi pe ako mico nawe biri hafi cyangwa ahubwo byarabaye arabiduhisha siko nawe bishoboka gusa biri hafi mico nawe tu eh ariko hari ubutumwe mbonye ati hey njewe ntuye mu Burundi gusa njewe ndabakurikirana 100% ariko njewe nagukunze mbwira ko nta fiance ufite nzaze gutanga inka imwe singaho sibwo ngiye zizanerata zaninga yes twagiye tuvuye kuri igol mabano reka dukomereze kuri insengi yumva Francois wamamaye nka igisupusupu mwabonye aka video ke twaberetse ari muri studio ari gukora indirimbo yiwe nyuma y'ibihe bitoroshye yari arimo byo gufungwa byo kuburana ariko ubu ngubu akaba yararekuwe by'agateganyo yego ubu yararekuwe ahubwo icyo yashyiriweho ni ukujya yitaba buri wa gatanu wa nyuma w'ukwezi urukiko rwisumbuye rwa Nyagatare ni rwo rwategetse ko bamurekura nyuma y'uko ngo basanze ibimenyetso bagenderagaho bamurega biteshejwe agaciro icyo yaregwaga n'ubundi yaregwaga gufata ku ngufu ego ni tatu utujuje ubukure akamukoresha n'imirimo y'agahato byari bya bibiri bikomeye my friend bikomeye uvuga ngo 13 ho hari burundu nyuma yo kubona rero ibimenyetso byari byatanzwe n'ubushinjacyaha byaje guteshwa agaciro ariko baba bavuze ngo ni ukumurekura by'agateganyo yebeshye akagira irindi kosa cyangwa abonetse ikindi kimenyetso simusiga yego wenda niho wenda yasubiraho ariko ubu ngubu ari hanze yatangiye gukora imirimo nyine n'ubundi nk'umuhanzi yari kujya muri studio wabonye ko atanya ngo akakantu ni ikivugirizo hari byo bita muri mbere igikobwa kobwa sinzi impamvu babyita wenda abantu nyine babisobanukiye bajye badufasha banatubwiye niko babyita gutyo kubera ko wenda usanga abakobwa bivuge twumve shauri pe bikore twa ane nabyo akuvugiriza simbizi kuvugiriza twumve tanze na mukobwa nge ngira umuco kandi wabonye ko hari abantu bari muri gahunda zo gutanga inka ibintu rero kuzanamo nse kuvugiriza byatuma inka zitanga umutipe yaguyemo babyeyi ahubwo umukobwa wanyu rwose ntago ze kuvugiriza yes ngaye ngo rero igisupusupu gahunda arazikomeje nyine z'umuziki twitegura indirimbo ye nshyashya izaba ari gospel ari kuvuga ati ahantu haba ari ibintu bikomeye Jacobini kuva hariya babaraga burundu ubundi burundu kuko n'ubundi twavuga ngo kiramutse kimuhamye byari burundu uri uzi kubona icyaha kiguhanaguweho wabarirwaga burundu wa buzima bwose usigaje ugiye kubumara muri gereza ugahita ugira amahirwe ukabona bakugeza umwere ikintu cya mbere uhita ukora ni ukujya ushima Imana niyo mpamvu rero nawe musaza yavuze ati bana reka mpere ku karirimbo ka gospel wenda ibindi bizabe biza nyuma ariko mbanze nshime Nyagasani kuko nkuye ahantu hakomeye cyane rwose ngayo nguko rero igisupusupu hanyuma
reka tumaze dutumikire abadutumye sibyo ubundi tugaruke tureba Platini hari amasezerano yasinye nawe muri munsi wa gatandatu Melody agiye guhurira na Harmonize mu gitaramo Kanye West yaririmbye Rwanda turaje gato reka tubanze twamamaze Show ngaha abasirimu ba shopping ibikoresho byo mungo maze ukicara wizeye kutunze kalite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye muri Alarms Shop ni usanga zandebe zo mu ruganiriro izi zikoze mu ruhuru noze original intebe wicara mu kavimvira ndetse kakuvura n'amavunane tambuka wakure table manje hutubati ameza byose biteye amabengeza urahasanga n'ibitanda na matora zabyo garderobe imashini zimesa za kwiziniere n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya ese nawe ngwino dusuri cyonzi cy'amasa aragutegeka kugira icyo utahane ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura ntituzuyaza gutanga garanti twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu uguze kandi turamutwaza yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire Turicyo mpundira broke sasa Gaburyo heya tumenyereje imutuzanye mu ikaneti ya mililitro 333 Handu ko tumera kambere ko kumanura ivumbi ugataka chias ku kakabiri Ugenda utwika usoma urushaho gutwika Wageza ku gipimo muganga yakwandikiye ugasigara uyirahira uti mbega broke we Isange hose mu Rwanda kuri promosiyo y'igiciro cyahananwe kuva ku 2025 ubikarito yazo ikabiri ku 2021 gusa hagati y'itariki ya mbere n'iya 31 Kanama 2021 ku bindi bisobanuro wahamagara 0785 80 54 84 Brock Feel it Ikirango cy'ubwiza ni umusatsi bikaba gahebuzo ku musatsi w'abari n'abategarugori tunganyiriza umusatsi wawe iwabo w'abanyamwuga muri Romantic Salon tubafitiye services zikurikira turasokoza turadefiriza dutela plant dusuka dread dukora makeup dukata coupe turogosha duhindura imisatsi amabara ndetse tubakorera n'inzara zigashashagirana uzireba tugano dukorera inyamirambo ku chapa cha Cosmos neza cyangwa se duhamagare kuri nimero zacu ngendanwa arizo 0785 64 38 46 Love of beauty is the creation of beauty. Wow, Romantic Salon. Tumiza ibyo kurya muri restora zitandukanye mu mujyi wa Kigali aho ushobora no gutumiza imboga, imbuto, inyama ndetse n'amafi n'ibindi byose ukenera mu buzima bwawe bwa buri munsi unyuze kuri application ya Sure Food bikakugeraho mu kanya nk'ako guhumbya. Downloading application ya Sure Food kuri Play Store na App Store nawe wizihirwe n'ibiciro utasanga ahandi cyangwa utange komande yawe unyuze kuri WhatsApp aho ushobora no guhamagara kuri telefone igendanwa ya 0783 30 75 77 8. Isuku Twese turabizi ko ari isoko y'ubuzima bwiza. Uruganda Master Beauty Products rwagufasha kugera ku isuku ihambaye mu bikoresho byiza byacu. Tugufitiye amavuta atandukanye arimo nka Family Glycerine na Mwiza Baby Jelly ire mu bwiza buhambaye kubana. Max Curry Activator amavuta arinda umusatsi wawe. Tugufitiye kandi Master Hand Wash isabune yica udukoko kandi ifite impumuro nziza. Simba Soap isabune yoza kandi gakesha ibyombo tugufitiye kandi Master Tile and Stone Cleaner isabune yo gukoropa ikesha neza makaro Master Flush isabune yoza maze gakesha neza toilette yawe uramutse wifuza kurangura wadusanga mu isoko rya Nyarugenge muri B2 umuryango nimero 6 cyangwa se ukaduhamagara kuri telefone ziri kuri ekran yawe Yes, nyuma yo gutumikira abo bantu batandukanye baba badutumye turagarutse nanone ni showbiz trends tugikomeza aho tugenda tubagezaho amakuru y'ibyamamare ndetse nari kuvugwa mu myidagaduro. Kuri uyu munsi wabonye ko Afrobasket iri gukomeza.
piwe munsi araba munsi piwe araba hanyuma shobundi ku munsi ni ku munsi harya ni kwa kwaga gatandatu kwa gatandatu sio eh ya kwa gatandatu ya kongera nari kureba nari ndi kureba Chelsea nubundi ari kureba the blues ako makuru narayumvaga uvuga ngo narebaga hamwe yumvaga nahandi nkabona abantu ba postinze ako byarangiye abantu ngo bababaye nyine ngo urwanda ntago rwatsinze ubuntu umwe aramfasha ahita postinga ngo ariko urwanda surwa koma rero nta tudarapa mwujije mu postinga nyine kuba ntibari bagerageje ariko ku bw'amahoro cyangwa se kubw'Imana nza kubona umutwipsi umwe ya twitinze aravuga ati nubwo byanyinze kuri ariko at least mwakoze kibazo abafana mwagiye munibuka nyine iyo byo bitagenze neza abafana ba Arsenal bajye bamera nk'abafana ba Arsenal ubuntu mwihanga cyokoze reka mpite nsuzu witwa Olivier na Claype Olivier na Claype ndabasuhuje cyane yari guteta yari senari tsinzwe mani bahita bazana mechanisme de defense bagahita bakubitaho even if what mbere ya match ko mufite amagambo mbere baje kuvuga tugiye gutwika turatwika nyuma rero ya match ya Chelsea ndabone natwe twari red card ariko twashizemo igisirimba turabyina yes anyuma ku munsi wo kuwa gatandatu witwa Platini P yasinye amasezerano yo kuba brand ambassador w'ikinyobwa gishyashya kigiye gutangira gucururizwa mu Rwanda sinzi nimba cyaranahageze gusa nabonye ari gishyashya mu maso yanjye ni ikinyobwa gikorerwa mu Bubiligi n'uruganda rumaze hafi imyaka 200 numva ko abari ikinyobwa kimaze igihe n'uruganda rumaze imyaka 200 pi rero niwe wabaye brand ambassador wabo niwe bageza brand ambassador basinya amasezerano ariko ataratangajwe umubare w'amafaranga yasinyiye ikintu nakunze cyane nongere ngisubiremo ntabwo bigeze batangaza amafaranga urumva narabikunze harya byabereye ku Ruyenzi yego ni mu ntara y'amajyepfo buraba bagiye mu majyepfo muri hoteli imwe nayo nshyashya ukuntu niho ubundi hano ngo kwari no kumumurikira itangazamakuru yego urumva wumva ukuntu abantu hari ukuntu umuntu aba afite nk'akadisipline ukuntu mu bintu bye hano byari upi yaravuze ati njyewe ntabwo hano nje gusinya twasinye mu kwezi gushize hashize ukwezi narashyize umukono ku masezerano kabintu bimaze na mezi ane cyangwa atandatu babiganiraho urumva noneho we ngo icyo yaraje gukora hano kwari ukubimurikira itangazamakuru kariwe brand ambassador wabo bakamurika n'icyo kinyobwa cyabo yego amafaranga yasinyiye aravuga ati oya amafaranga yo ngiye ntabwo ndibuze kuyavuga gusa namwe mu mafaranga yavuze ngo namwe mu mafaranga meza nsinyiye muri uyu muziki ariko sindi buyavuge wow ubundi diplomate hari ibintu yagendaga avuga hakuramo akantu n'ubu ngubu ngenda ntekereza kwa kundi umuntu akubaza ngo wizi iki ukoreye amafaranga angana iki kugira ngo just aguhe ni iki afata ikigero cyo cy'icyubahiro ari buguhereze kandi yagukundaga yabonaga ari iva nk'ubu ngubu turamutse turi hano nyine nkakubaza iva uhembwa amafaranga angahe hari abantu benshi bahita bakuvaho wenda bakurusha umushahara atavuga atatu ntandi kubona iva rwose burya nta kigenda ki kandi uwo mushahara nibyo uri gutanga hano biratandukanye ni ibintu bitotali bibiri bitandukanye rero hari ikintu twibeshya ko nimvuga ari nacyo gishobora gutuma ibyamamare bibeshya ko byatsindiye amafaranga menshi kugira ngo bubahwe cyane kurenza ego bajye muri bamwe bafite inota kandi ariko money talks amafaranga aravuga iyo uyafite ntabwo bishoboka amafaranga aravuga uko waba umeze kose niyo wakwituriza umuntu ahita avuga turi umuntu afite ibikorwa buriya uzareka abantu barebe bajajingire ku bikorwa aho kugira ngo uze ubabwire amount cyangwa imibare wenda rimwe na rimwe idashoboka sibyo
kuko nuzu ukambwira ngo ufite wenda miliyoni ijana sibyo cyabagwaye miliyoni ijana ndahita ntangira ndebe nti okay uri umuhanzi cyo tutungukrasa already ndahita ntangira ndebe imodoka ugenda bimeze ite inzu bamimeze asohokera hehe wakumva n'utundi dukuru tw'abantu ugasanga umuntu wenda yaguze nk'ahantu yaguze nk'ahantu wenda bizamo ibibazo ugahita wibaza kubera icyo utahita hishyura ahantu barakodesha urumva unono ubwibyo byose bije kubera ko wavuze amafaranga wavuze ya amafaranga y'umurenge oya nayariyo yose nayariyo yose ariko witurije ngiye nkakubona uri mu modoka ya dance brand ambassador nta wamenya ibyo wasinyiye bingana gute wagombaga kubikoresha iki ariko uvuze umubare igihe cyose my friend witeje polemique tu kandi niba nje nice nkavuga ngo urabizi kuri konti yanjye mfiteho miliyoni nkavuga umubare nshaka hari umuntu ubyumva kigendera kubera ko abantu ntago duteye kimwe hari n'ubyumva gahita atangira gukonta akantu kose ariko uriya muntu by'umwihariko yambaye afite izo miliyoni koko by'umwihariko ngeraho ngo iyo uri umustari nicyo ngicyo ndi kukubwira iyo uri umustari oya no n'abantu basanzwe n'ubwo we byo bitajya bihitingwa amini bitavugwaho n'abantu biranagoye ko umuntu usanzwe yazanga kubwira ngo bimeze gushyana ngo urice cyangwa ibyo tuhita tubifata nko kwirata kwiyemera abantu no mu buzima busanzwe babiyemera iva yego ariko mu buzima bw'abastari abari umu public figure abantu bose bagomba kumwitaho rero iyo wizamuriye ibiciro cyane abantu bakareba ko lifestyle yawe ijyanye n'ibyo wizamuriye byonyine ba judging niyo mpamvu piwe rwose yavuze ati ngiyewe amafaranga nasinyiye ntabwo ndi buyavuge ni ibanga ryanjye n'umukoresha wanjye icyumba bw'icyo nuko nabaye brand ambassador ikindi nakunze kuba ari brand ambassador y'ibi binyobwa yatangiye kubyamamaza kuvuga ngo ku gatandatu yamurikiwe itangazamakuru ariko ugiye kuri social media platforms ku bintu twavugaga akakwereka icyo kinyobwa wowe akakubaza fata kahe ari mu kazi nka yego bitandukanye n'uko twavugaga ejo bundi mu bifotoje kuri bidea sheke ya miliyoni zingahe urumva tugashiduka nyine tukaheruka iyo foto yo gusinya basanga wasanga cyari n'ikiraka cy'umunsi umwe turabizi hari abahanzi bahereza badilinga gupostinga ikintu rimwe bakakwishyura izo views babonye bikaba ari ibyo ariko hari igihe abahanzi nanone babikoresha bagatwika mu gutwika rero hari igihe barengera bigatuma natwe tuvuga inkuru ariko ntari bimujya mutwika yego ngayo nguko rero platini niko bimeze ubwo abashaka kumenya ibyo binyobwa agiye kwamamaza muze kujya gusura social media ze zitandukanye muraza kubibona cyangwa muzagenda munabibona hanyuma tuve kuri platini tujye kuri Bruce Melody ugiye guhurira na Harmonize mu gitaramo hariya muri Canada ku butumwa Melody yanyujije kuri Instagram ye yagaragaje ko ku itariki ya munani z'ukwezi kwa cumi azataramira Edmonton mu mujyi hariya mu mujyi wa Edmonton muri Canada muri icyo gitaramo nyine kitwa Africa iki gitaramo azaririmba mu kitwa Africa Music Festival biri ku munsi umwe na ya tour USA kandi ubwire noneho okay sanubwire ngo iki gitaramo ntabwo ari icye yagitumiwemo ni nacyo na Harmonize nawe azakiririmbamo urumva Harmonize nawe yagitumiwemo noneho iyo foto uri kubona aho ngaho ni igitaramo ni ibitaramo bizenguruka isi Kigali World Tour ko ndabona bitandukanye bya Bruce Melody icya Canada we ndabona kizaba le 28 ni ukuvuga ngo Jacobin iyi tuwa ya Medi nako ya Melody ntabwo mu by'ukuri yarahuye yari tuwa yuzuye ati kubera iki iriya izaba ku itariki y'umunani byarahindutse nyine hanyuma iki ngiki kibe kuri 28 cyangwa ni ukuvuga ngo abamutumiye
bahinduye amatariki. Eh byago bari bamutumiye kuri 28 birahinduka bijya kuri tariki 8. None impamvu ngiye navuga ngo impamvu navuze ngo itwa ntabwo yuzuye nuko yashyizemo ibitaramo yatumiwemo akabyita tuwaye. Kandi ubundi tuwaye umuhanzi ntabwo ari ibitaramo aba yatumiwemo. Tuze kubyumva neza. Uraza kunsobanurira. None se umuhanzi yakoze ngo media tour ihari ibitangazo makuru bya byamutumiye na byagahita bishiramo ba mutumiye akavuga ngo ni ashobora kureba akavuga ati okay hari abarantumiye baranshaka umunsi uyu nuyu ariko ndi gutegura media tour reka nere kujya uyu munsi banshakiraho ahubwo mbereke gahunda mfite nzaza sibyo bitanduka ibitaramo kugira ngo uvuge ngo ugi uri umuhanzi ugiye gukora tour yo kuzenguruka isi means ko ugiye kugenda utaramira abakunzi bawe ku buryo burambuye ahantu runaka wagiye utegura ariko ko tubizi iyo bagutumiye mu gitaramo nka gutya kandi uri buhuriremo n'abandi bahanzi ntabwo ufite umwanya uhagije wo gutarama nkuko uba wabishaka kuba watumiwe kandi hari abandi babagomba guperforming. So ibi bitaramo rero Melody nibyo yafashe ashyira muri tour. Aratubwira ngo agiye gukora tour yo kuzenguruka isi. Muri Canada mu mujyi wa Edmonton ku itariki 8 mwitegure Melody. Naba Harmonize abandi nago turabamenya. Tuzagenda tumenya buhoro buhoro ariko urabona hashtag ari gukoresha ni Kigali World Tour ubwo niyo tour ya Melody turi kubona mu mwitegure muri Canada ibintu nge nzabivugaho kumva nta kintu mfite cyo kubivugaho kandi aho kuvuga nyine ibintu bitatsuguye wabiyuri wabiretse reka tujye ku yindi nkuru ubutumwa bwihuse yego Kanye West twabwiye ko arimo gutegura album ye yitwa Donda Donda gutyo bivugwa nyine no mu Kinyarwanda ni Donda niko album ya Kanye West izaba yitwa hanyuma nyuma yiyo yasohoye muri 2019 yavugaga yitwaga Jesus the King yego okay haje muri 2021 Donda hariho ama featuring yakoranye indirimbo n'abahanzi batandukanye benshi ariko no muri hari na singo ziwe zirimo dore ko ubu ngubu rero inkuru ihari nuko yaje kuririmbamo urwanda yego ku mundirimbo zizasohoka kuri album harimo indirimbo imwe yamaze kujya hanze yitwa Jesus Lord yitwa Jesus Lord muri iyo ndirimbo niho Kanye West aririmbamo urwanda Ni indirimbo ifite iminota 8 n'amasegonda 59. Iminota 8 nk'iminota 9. Indirimbo ndende koko. Ni indirimbo ndende ifite 8 n'amasegonda 59. Okay. Noneho ku munota wa 5 ku isegonda rya 5 niho aririmba avuga mu Rwanda. Ni ku munota wa 5. Ku munota wa 5 ugitangira ntagarenza ku isegonda rya 5. Aho ngaho niho aririmbamo urwanda ubwo mushaka kubyumva namwe mwajya kuri YouTube mukumva iyo ndirimbo yitwa Jesus Lord niko kibaza ngo urwanda rero yavuzeho ibiki hari ibintu byinshi byagiye bivugwa kuri album yiwe ku bahanzi bakoranye indirimbo bashaka kuzishyira hanze nabo ntibabyemere burya ngo umuhanzi mushaka gukora collab nahise ntekereza ka imwe ya social media na Sky 2 hanyuma wajya kuyishyira hanze atabishaka ntabyemere kujya hanze kubera ko harimo ijwi ryiwe harimo nyine part yiwe yaririmbyemo rero atabishaka ntushobora kuyigira ari umuhanzi rero umwe nawe udashaka ko ashyira hanze indirimbo bakoranye ariko Kanye West akavuga ngo why njyewe yaranshyigikiye ndi kwiyamamaza kube gute se yambwira ngo ntago ndi wishyire hanze kandi yaranshyigikiye kuri ibyo rero ntago byakuraho n'ubundi kwa byanga nyuma muri iyi ndirimbo avuga ko u Rwanda
kubera nyina magambo aba yihuta y'abaraperi cyangwa se ikintu babivuga uraza aya kugira ngo byumve ni hatari ako bavuga ku Rwanda ngo buryo ruzarangizwa n'iki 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 ariko nyuma akavuga ko ari ibintu afitiye fact nawe niba ushaka kumva iyo ndirimbo wajya kuyumva kuri social media platforms ziwe zose za Kanye West no kuri YouTube iriho kuri YouTube iriho kuri YouTube iriho yitwa Jesus Lord hanyuma mu butumwa bugufi ubutumwa bugufi ati morning mon chéri ni rwego ku ruyenzi turabakunda bya sana abantu bo ku ruyenzi nizera mumeze neza fresh cyane ati morning muratwika kabisa hahiye hahiye urakoze cyane hashe ati mudusubirize mo safari muramukoze ni JD OG uye hanyuma kuri iriya nkuru twababwiye yuriya mugore wasanze umugabo wagiye gusezerana umugabo we yataye akaba agiye gusezerana mbonye update z'uko minister Businge ministre w'ubutabera yijeje uriya mugore ko bazamuha ubutabera nokuri yego yamwijeje ko bazamuha ubutabera kuko urumva mugabo yakoze amakosa umugore w'abana batanu akagira n'abana baje barira mu giko none umugeni yahise aturi yaravuga oh wallah hari umunsi wakora iki wita wumirwa mwikanzu nagatimba ati good morning friendly ni MC Dizzo umu papa nsingiyumva tunari mukumbuye kabisa Bitten TV turabemera sana cyane hano inyamirambo MC Dizzo how are you doing ati bonjour mwambaye neza muraberanye pe ndabakunda cyane Chantal uherereye mu majyaruguru mwambwiye amakuru ya Davis D ndabakurikiye gatanu kuri gatanu munatwika kabisa Davis D ameze neza ngo performance iwe yari sawa yashimiraga abafana ukuntu bamwakiriye kuri stage yaririmbye nawe muri ya mikino ya Afro Basket Ati morning Jacobine na Ivan ndabakunda cyane w'Imana Kamembe ndabakurikiye 5 out of 5 mwambaye neza cyane mwampaye amakuru ya Nene Ngabo murakoze cyane ako Jacobine zize no kwifata gafoto sibyo ugashyire hese ugashyire aho baho abandi bazishyira bisa busanzwe bazishyira so hanyuma hano hari ubutumwa bukureba atese Iva Bruce Melody mufiki ko buri gihe mu Rwanda nta na kimwe Melody dupfa nta nubwo mu Rwanda ahubwo njyewe nuko mba navuza amakuru hanyuma aha reka nizamere ubutumwa kuri WhatsApp ubonye Platini yahishuye ko wa mukobwa isimbi alia wa ndi wa mukinye direza kugira ngo ajye muri Alebo muri Nigeria buriya ni nawe ngo wakinye niwe wakinye direza kugira ngo abone iriya contract wow salute to you alia ahubwo se ubariya se ubwo nubwo atamubera mani habaye nk'abariya bane buri wese agafata umuhanzi cyaba ari fresh ati ni Bernard Nyamagabe mutubwire amakuru ya PFLA ameze fresh ameze neza ameze neza cyane ahubwo hari umusore mushyashya agomba kwinjiza muri ya group ya Quiet Money nuzae witwa Glory Majes numvise ari kuvuga ko nawe agiye kwinjira muri Quiet Money ya PFLA QM. Yes. Hanyuma igihe nacyo kiba cyadutwaye reka dushimire abantu mwese mwabanye natwe mwatwandikiye abaduhamagaye abadukurikiye mutatutera kayambu natwe turakabateye hanyuma mukomeze mugubwe neza reka dushimire Jeff wari kuri technique wakoze cyane dushimire namwe mwese twabanye mwarimu dukurikiye amasaha aba ageze reka tubifuriza gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye za BTN TV twebwe muri Showbiz Trends na kagaruka ku munsi w'ejo kwa kabiri muzagire icyumweru cyiza